Akaririmbo keza cyane mukumve kandi mugatega amatwi, ni keza karimo utugambo twiza bagenzi, kahimbwe na Shania Twain, kaba kitwa Forever. Abandagatuye bagenzi Moonstar ngaha kabaryohe, ati mu maboko yawe shobora kwiyumvamo uburyo ushakamo igihe ufashe, kandi amagambo yose wongorera mu gutwi kwanjye ndayumva, kandi numva nshaka kwibera ngaha iteka mu maboko yawe, kuko nta buryo na bumwe nzigera nkureka ngo ugende na gato, kandi nta n'uburyo buhari, nta buryo buhari bwo kuzigira muri icyo gihe cyangwa se uwo munsi, kubera ko nzakugumana iteka ryose, kuko tuzabana iminsi yose, kugira igihe cyose nzaba mbyutse mu gatondo nzoza ndareba agasura kawe keza, ibihe byose. Kagasirimbo bagenzi nkatuye umwana bitwa Moonstar Saleda Incredible, ati mukundwa mu mutima wawe nshobora kumva buri gutera k'umutima wawe igihe cyose usomye, niyo uri kure menya uburyo ugumbura, kandi numva urukundo nkunda kandi cyangwa se ufitiye mu mutima wawe, kuko nta buryo na bumwe nzigera nkureka ngo ugende, oya, nta buryo na bumwe buhari bwo kuzigera mbona uwo munsi bishoboka, kuko nzakugumana igihe cyose ndetse iteka ryose, kandi tuzabana iminsi yose, kugira ngo buri gitondo nzaze ndeba agasura kawe keza iteka ryose. Yo barakina bahereye abantu bageze mu busaza bagenzi, shaka nzaze mbyuka igitondo mureba mu maso yawe nshobora kubonamwo, mu by'ukuri nshobora kubonamwo uwunkunda by'ukuri, ushobora no kwiyumvamwo uburyo udashaka nta kintu na kimwe kijyanye muri iyi si, kandi mbona urukundo mu mutima wawe, kuko nta buryo na bumwe nzigera nkureka ugende, kandi nta buryo na bumwe ndetse ntabwo sinzigera mbona n'uwo munsi, kuko nzakugumana iteka ryose ndetse ibihe byose, tuzabana iminsi yose, nzajya mbyuka mu gatondo ndebe isura yawe nziza cyangwa ituje, nzakuvana mukundwa wanjye, tuzabana iteka ryose cyangwa se iminsi yose, kugira ngo nzoze ndabyuka mu gatondo ndeba isura yawe nziza, nzagumana nawe iteka ryose. Yo Shania Twain, nkuko natangiye akaririmbo bagenzi, ndagatuye inshuti yanjye bitwa Moonstar na mugenzi we, ati mu maboko yawe The Incredible, mwari kumwe na Nzi.Moses.